Mufate icyo kunywa, zari akantu kamwe mwana, nta nyama, nta nyama, nta burusheti, nta bijumba, nta muceri. Urumva ibintu byose byarazamutse. Urumva ubuse ibintu biraza kugenda gute? Fata akantu kamwe mwana, nawe winywere. Junior. Junior, ntabwo basinze ba? Wapi, ntabwo twasinze. Wabaririmbira. Reka, reka, reka. Amaboko hejuru, henzane he Gurugunzu TV, amaboko hejuru. Jay Polly, henzane he ngamaboko hejuru. Ngo wane ngaba abantu ntabwo basinze wane ya ntabwo. Hejuru, amaboko hejuru, yeah, hands in the air, ah, yeah, 2012, yeah, imyaka ibaye myinshi, imisozi n'indi iratashye ya imyaka ibaye. Irashize n'indi iratashye. Aho uri hose gusa unyumva neza, uracyatera kuka. Hari abari mu bitaro, hari Hari abari mu bitaro haha, hari abari mu biraro aha, hari abari mu nsisiro, hari abafite abadafite shinge nta rugero. Abo ngabo bo n'Imana irabazi. Barara mu biraro, hari abo nzi twamanye nta kirora. Nyagasana ntije kuba nkiriho, ni kuki nakwishima ngo nshimagize nyiricyubahiro, mushinjagire, niterure, ndangurure, mvuge n'ijwi rirenga. Burya ubuzima buraryoha bukaryana cyane ugeze mu matage, ukifuza kwisubirira ibwana aho wabaga uzahangayika. Afite icyo kunywa itemwe icyo ashaka, ngo nutagifite yivugira Imana ehe, ngo henzane he ngo udafite icyo kunywa avuga ibyo ashaka, nashaka avuga yuko Imana igira neza ha. Ntibyashoboka, mu buzima habaho tension na kasi. Sinjya nigora, ndaceceka gusa nzi nkagira uko buje ngatuza. Sinsara ngo sizore cyangwa ngo nigunge ngo ndapfuye. Byose mbifata nk'ibibaho ku isi, nkarenzaho nkabyina sawa sawa. Udafite icyo kunywa itemwe icyo ashaka, n'udafite icyo gusomeza yivugira Imana henzane he. Mwahite icyo ashaka, ntafite inambona wigire uko ushaka. Ufite defade, defade, defade. Udafite icyo kunywa hitemo icyo ashaka, ntafite inambona wigire uko ushaka. Ufite defade, defade. Akenshi na kenshi. Akenshi na kenshi nibaza impamvu abakire bakomeza kubona abakene bakomeza kwaka n'utwo bari bafite, ugasanga umukire aturanye n'umukene akabijya akabimena, kandi sha umukene yawuraye. Urumva icyo ni ikibazo. Yarangiza akamwaka n'utwo yari afite, ugasanga arimo arubaka mu mbago z'umukene sha. Mbese ninde rubanda? Ninde? Ni wowe, ni bo, ni twese. Gusa bagira menshi, simvuze ko ari iby'iminsi, kuva na kera byahozeho. Babyumvishe cyane no mu migani, ukiri ku isi barakuvuga. Ukiri ku isi barakuvuga. Bivugire wowe, renzaho wibyinire, bita umutwe wubateho umwanya, kuko ntibazigera barekera. Burya ururimi rwoca n'urundi, ntabwo bakinshirisha tukundi. Nikorera nikaruma gusa bitambuza no kwibyinira. Iby'isi biranshobera, burya koko ni amabanga. Abakire bararira, abakene nabo barahogora, nereka n'ibikinanga. Ngo abakire barahogora, abakene bagahogora, ngo ibyo ntibikinkanga, ngo ubu kubundi kumwe n'umusangirangendo nibera kumwe n'Imana.